muri Israel muganga yagaragaje yuko n'umwana uri mu nda ashobora kwikinisha bakoresheje imajeri, amashusho y'ubwonko bw'umwana ukiri mu nda, bikagaragara yuko iyo yikoze ku gitsina cye ashobora kugaragaza ibimenyetso by'uko ubwonko bwe bwishimye. Ibyo rero bigenda bituma noneho abantu bahindurira imitekerereze, bamwe na bamwe bavuga yuko ari ikintu kigomba kuba nta kibazo giteye mu by'ukuri, ariko ntibibuze yuko imyemerere yindi igendera ku myemerere y'Imana cyangwa se ku myemerere y'imico runaka ikomeza kuvuga yuko icyo kintu ari ikibazo. Ibyo rero nibyo dusanga mu myemerere y'uwo munsi, ko bamwe bayifata nk'ari ikibazo, abandi bakayifata nk'aho ari ikibazo, ariko ugendeye ku byo ubuganga buvuga n'ubuvuzi, nta kintu uyu munsi abantu bagombye gushingiraho bavuga yuko kwikinisha bitera uburwayi, ariko byumvikane neza yuko umuntu abikoze nabi, kuko bibaho gukorwa neza no gukorwa nabi, abikoze nabi bishobora gutera uburwayi n'ibindi byose, ibintu byose umuntu akoze bikabije cyangwa bikozwe mu buryo butari bwo bishobora gutera ingaruka.